Ni papa sava. Ariko se kino banzo kino Oya ndakwataka ariko ngewe. aranyataka ndaje Ndimba ko natakara. Ndataka hagashya. Iki nicyo kintu cyonyine nabashije kumenya. Ndavuga nti ikiba kirya bake. Banza urye irya hano. ndakukokora da Urankokora se ngewe uretse urankokora ngo usige. ubwo ushatse kuvuga ngo niyo urayijyana nayijyanye None se nge ndayishaka ahubwo. ngero tya ze ngufunge Akira. urazimpaye ongera wisubireho Oya. wisubireho isubireho reka nkwice ka Agacana umwambi ariko ntacyo da. ni nakora kampaye ndagakokora Rwose. nako nkarye Akahise. akira Akahise urye. ndumureze Ndangije igihamba. Yewe bya bintu nabyo si ibyanjye. Yewe. niba ntakwibye uranyibye ave sigaho Yewe ari muri nyoko. Dore rero. Dore. komeza Nagufunga. uri uramfunze rero Ako se mbwira. Ibyo mwavugaga by'uwo mugore n'uwo mugabo nibyo koko mufite amakuru? ese sibyo nakubwiraga nti akebo kagiye wamugarura uzi ukuntu uwo mugore yari yaramuzengereje Reka da. urabona ese kundeba noneho mbuze aho nyiterera ariko reka nyitera urabona ukuntu kwishansi harushya uri iyo bamena beto reba ku wa wundi uririmba akaririmba agatera morali bamena beto Ndimba ati twubaka yataje kwa Munyaneza. Ngira ntago nikorera ikaraye. Ngo mfite umuhogo nari narasarara gutya. Mbwira kapitani rero mekira kacyo kuririmba. Atuzabane mane nzabane. Twatangiye saa moya. Njyaho ye induru iri hariya nagejeje saa 4 none ndi kuvuga zama kandi mugomba kugeza ari mugoro uwo mugabo niko kazi yakoraga karako gutera muri ari kwishansi. Reba ahantu gapita na engineer bemera bakagukubira kabiri bakavuga batariko utere morali paka niko kazi yakoraga. ako kazi niko yakoraga ariko akagira urwandiko rw'umugore akaririmba kumva telefone imirafibura akabyihora rimba aho kubitemo cya gitero bikiriza bakaganira akareba kuri telefone agasanga message ati wandaye ubwo ndakuzi ubwo hanze kumfata ubwo uri mu bagore umugabo akongera akabagiyeho arateye gasakuza kugera ubwo asarara akajwe kagasigara kavuga ndabizi ibyo kabisa ndabizi ibyo nuko reka mbanze nkuryize nkumaye izize rya hano nyine akore gushyiramo ubusambo arandi ugeze yamaye zirya nyine twiganirire izi nyazi ariko nanjye ndakarya noneho rimwe rero ibyo byose arabyihanganira umugabo yataha agatuku ati uriya wanze kunyitaba kubera abagore mwari muri kumwe nakohereje message wanga gusubiza abo ni abagore uburimo umugabo yatekereza ukuntu yari yatutubikanye ijwi ryagiye ibyo rero si byo nshaka ngerera ku kuntu byaje guhindukira bikajya ku mugore ubwo nyine umugabo yaje kurwara
ariko tuvuge tunakina sizi zirakora ikepfi ubundi ubwo umugabo yaje kurwara amaze kurwara araremba pe arembye n'ibya bindi byo gukora umuntu ari umwe nta gufatanya n'undi umuntu akajya ari we nyamwigendaho mu rugo umugabo ararwaye ararembye aheze mu nzu rero bari bafite umunjeniyeri w'imfura aza kuvuga atari kuri amuni twakoranye nabi aza kuza rimwe atireka njye kumureba gende musuri aragiye ageze mu rugo ageze yasanga umugabo yarumye inzara yabaye umugata reba kurwara ukicwa n'inzara nanone wararembye umugore wamenyereye guhahirwa rero nawe nubwo yamutukaga yabonaga ibyo bibi akabizana agateka uko ashaka ivuta akarikaranga kuko ibyo rego n'ubundi byari umurengo asanga umugore nawe inda yafatanye n'umugongo aragenda yunamye arya umugore amubonye ati asa naho yakamubwira ati murakaza neza ariko ntabyo yari ashoboye wakinnye ariko ntakiri nuko umugore rero abwira enjenyeri atese ati kubona umugabo yandembanye mukaba ari mwe mwari mutugize yirengagije bya bindi yarajyaga ajya musanga ku ishansi akajya kumutukirayo kandi akirengagiza ko aho yamusanze ari ku ishansi yatamusanze muri ba bagore aramubwira ati nta kazi mwama umugore ashaka akazi enjenyeri aravuga atese atakazi ibyacu ari ubwubatsi ko ntari umucuruzi wenda ngo nagira ne aturagira ngo akazi nagwa naka atese atushoboye kuba waba umuyede undi ati nabishobora rwose nagerageza ntiyavuze ati nabishobora yaravuze ati nagerageza enjenyeri aravuga ati rero ejo uzaze mu gitondo ku ishatsi yari ahazi umugore aragiye mu gitondo kamara ngize banza urya hano aragiye umugore agiye ku kazi aragatangiye amaze kugatangira arakoze umunsi wa mbere arakoze umunsi wa kabiri amaze gukora umunsi wa kabiri kwa gatatu umugabo yari atangiye koroherwa urumva n'inzara yari irimo umugore yabonye akazi aratangira araza akajya uduporezo bararya umugabo atangira gufata akabaraga umugabo nibwo atangiye nawe kujya mwandikira twatumesaje tumeze nka twatundi kumwe yamukoraga ingwe nyine uko bayibwirije gufata ku gakano gutyo saa mbiri zagera akamuhamagara ntiwemereye nabira ntacyo ndacyarimo nanjye ndimo nuko akamuhamagara uti akamuhamagara cyageza saa 5 akamubipa umugore yagera akareba yagera mu rugo agatongana ati buriya umpamagara n'izuba mba niriweho n'ukuntu mba narushye umpamagara ushaka hiki umugabo ati atese nduhira kuguhamagara we ntiwampamagara niho bahereye barwana aho rero rimwe bibabira biranze noneho ubwo byanze bigenze bite umugabo yaramubwiye ati ubwo nawe wanga kunyitaba uri mu bagabo bawe umugore uburakari buramufata
utaye wakajwiga wakajwiga umugabo arabarateruye akabaragara amaze kukazana kubise hasi niho mwagiye gukiza aho niho bahereye akose ko abantu babereyeho kugira ngo bafatanye ndimbati umuntu akora niyo waba udakora wamutera akanyabugabo kugira ngo azane icyo ubwo siyo babafunga bose n'abariya abana b'indahekana bafite bari gutungwa nande kandi wumva barya ari uko hari uwakoze si uko se nyine wumva abantu ubundi baba bagomba gufatanya njya ukina kina abantu baba bagomba gufatanya bagafatanya bagatahiriza umugozi umwe urumva rero habaye nk'agahimano umugore atangira atizera umugabo we anamutoteza bigera ubwo umugabo nawe avuze ati reka nanjye mwereke ko ibyo yavugaga nawe byamushyikira ubwo rero nibwo bahereye aho barwana hasi ruri hejuru umwe ati biriya wambazaga umugore ati ntukambaze dore nta atangira kwigira mwiza ko ari we muntu noneho w'umukozi aho ngaho muri urwo rugo nuko byagenze si uko ibyago bigwirira abantu se kugira ngo ibyanjye ntibyasuye mara reka ngire sugize ngo aho barya bajyana batya turakinana nakwigisha none se ndimba aparike ibigenge byose sinzi emera ko utsinzwe rero ngaho uransinze emera ko utsinzwe umuntu ajya mu bintu ashoboye nakubwira ntabwo tugisoza udatsinzwe wowe washaka kwiyumvira inkuru gusa inkuru ziranyubaka ibi byo rwose nyowe uko babigira heza ndabigeretse hariya sinzi ngo babirisha bate hariya buriya nayo ngiye guhita ngifata nzabyiga nzaba mbimenye nuko rero ngaho abantu bajye bamenya ko buriya ubufatanye nta kiburuta aba ari ingenzi isomere nabyo zo birakunaniye ahubwo uragororotse kamanuka nkumva harya ngo mu gacuma k'isugi niho hajya umutsama nuko wari wambwiye uti ndagushaka rero urayisoma se urayimara ko hano ari mu kidakama wa mugabo nuko wari ubivuze kanaba nk'aho undi wagiye gutera imfizi agahugira mu runwanwa hanyuma mu kanya gato hakaza undi nawe ati burya nicyo cyari kinzanye rero nubwo twaganiriye kandi wamaze kuyemerera wahageze bwa kabiri nkutoze yo ndagira ngo ufashe nguriza udufaranga kandi ntumaka rero papa sava urabizi ko angahise oya nguriza nk'ijana yako nyagasana ibihumbi kimba uri muri asosiyasiyo dushinyagurira umuntu se dushinyagurira iki se ubwo ni menshi nose ntabwo wamenye ibyambayeho ni iki cyakubaye siko nashinze butiki nkayishinga umugore none se ibyo nibyo byatumye yarahombye papa sava uramenye ntukabi ihune uramenye ubwo busambo se mukuze dore shiu yahombye ate se hari ahantu baguhaye menshi bampaye menshi senza nikayangaho ariko uzi ko abantu banyambuye nkagira ngo noneho babyizeho babijyaho inama nzanika baroshe ubu nanjye nduko rwose basi noneho reka nkwereke mfa kumana senkani ibihumbi senkani se ndakubwira ngo na 5 nabyo wowe ukayakuba inshuro 10 nawe urakabije papa sabura kabiri ariko rizongera rindasire buri yuko umugabo abuguye ntabwo ariko atubuka oya rizongera rindasire okay
reka rero noneho ngewe niba wanze kunguriza papa Sava ukaba wanze kungirira neza, reka nkuruti. enda Reka nkuruti. kabyaro byaje ebyiri nduta mbyaraho kabyaraho. Reka nkuruti. Nyamba ni mama ya Mungu, none se nirarire ndizeye abagabo baberaho gufatanya. Umwana ni wundi aramuheka. Oya aho umugabo yaguye kandi utereraho iki utwatsi. Aho rero nduta rwose papa Sava. Reka nkwereke, ngwino nkujyane ku muntu agukiza uwo mwako, agukiza uwo mukoshe wo kubayeho karandi, agukize umva akugangahuri urebe ko wakira uwo mwako kwa nyina gatazaho iyo ngiyo, kuko uyu mwako ufite wazagukurikirana mpaka no mwuzukuruza. Singiye kukubeshya, wakagombye kuba utameze gutya, nabyumvisha ariko ni umwako urumva. Hanyuma uze umwako ufite no mu isanduka hari wazaguherekeza ukakugezamo ndani. Hari umuntu uvura umwaka uzi iki? Ndamufite kandi ndamwizeye. Erega nta nubwo ahenda, niba udafite n'amafaranga wagurisha ibishyimbo ayuvanye mukagenda ubundi akakugangahura ukaza ugahinga ibindi kwezi uramuzi umuntu neza ngenda muzi. Reka nkubwire ni inyangamugayo, ni umuntu warezwe, ni umuntu niziye neza, ni umuntu pe ushobora rwose ugira utya akavuga ati ndagukoreye uzabwire n'abandi. Ndimbo umuzi n'umuhamuro. Umva muzi kuva ku mutwe kugera ku ino, umuzi n'umuhamuro. Ubwo umuzi rero banzayo pe agukiza iyo nyatsi, kuko nta nubwo ufite inyatsi y'ikigugu cyangwa y'igihekane, ufite inyatsi noneho y'ibimane izo mwako. Niba ari umwako anyiza ko nakugurije 30 wari uyazanye uje kuyanyishyura, niba ari umwako wowe uraguza ufite ishaba. Hanyuma se amafaranga 30,000 niyo wanyuma. Amafaranga 30,000 urajyana mu bapfumu wewe wabagiye uziranye nabo bapfumu we barakwanga, wabuza y'umushyira se ko mva korera ubusa. Nkugire neza, ugirira neza iki se wayigiriye boma no mwako urashora mu bishitani nawe wagiye yora ugacika kugusabiriza no guteka umutwe. Ariko se wabiritse ukarurera ka 50 ngo bankiza umwako. Ibyo reka tubyihorera iki? Reka mubwire mumarireho nunanyanga unyange n'unkunde musanze mu gihuru uri gusambana live, urangije uvuye uti papa Sava nkujyana ujye gukizwa. Ngo wese ukijijwe bingana iki ku buryo umbera roro?